iyi ni Soka 21 Chano yiyemeje kuzajya ibagezaho inkuru z'umupira w'amaguru, yiyemeze kuzajya ibagezaho ibitandukanye mu mupira w'amaguru. Uyu munsi rero aka kanya twaje tuvuga ibijyanye na betting cyangwa se tukugezaho ukuraguza umutwe, ibyo bise prediction. Ako kanya rero twaba tugusaba gukanda subscribe kuri channel yacu, tugusaba gusharinga, tugusaba kandi comment ndetse na like. Ubu rero aka kanya icyo tugufitiye ni icyo bise amakipe ari bukubitwe cyangwa ari bukubite. Ese ni ihe kipe ikubitwa? Ese ni izihe kipe ziri bunganye? Ni izihe kipe ziri bukore icyo bita over? Ni izihe kipe ziri bukore icyo bita under? Ni izihe kipe ziri butsindane zose zigatera mu izamu? Dufite ama product atandukanye rero turabibafashamo abantu bashaka kwibettingira. Mr J, abantu bakeneye amafaranga muri iminsi, abantu bakeneye amafaranga, hari ababyeyi kuwa mbere bazohereza abana ku ishuri, hari umusore uvuga ati njyewe kabisa nashimye uriya mukobwa ariko nta mafaranga yo kumukwa mfite, hari umuntu uvuga ati aho kugira ngo njyane ihene yanjye kandi izampa gafumbire nakora iki, aha ngaho uramubwira ati genda uguri ikipe, fata igihumbi cyawe ugenda uguri ikipe, haravamo 5,000 nawe ukore icyo ishakira. Hari umuntu uvuga ati nshaka kunywa gacupa ariko nta kandi mfite, kandi icupa rimwe ryishe umugabo, akavuga ati se mbigenze nte, yaba yifite icyo gihumbi cya mitsingi, ukavuga uti reka mbanze nyure hari kuri beti ni straight bahita bayaguha nguri ikipe, haravuye 4,000 nywa amacupa ane. Nibyo koko Soka 21 yari itegereje, iravuga ati kabisa reka tubazanire gahunda ishobora kuguhindurira ubuzima anytime, igihe cyari cyo cyose, hamwe ushobora gufata amakipe tuba twaguhaye haruguru aho ngaho ugahita uyamanukana ahantu hariho hose ba bettinga umupira w'amaguru ku isi yose, bakaba bagushyiriraho ugaterekaho umutungo, inzozi zawe zikabimpamo, ya migambi yawe ikajya mu bikorwa, bya bintu byose wifuzaga ukabigeraho. Ushobora kuba wenda wari ufite ikibazo cy'uko ushaka kwiga university ariko nta mafaranga ufite yo kuriha, ukaba waterekaho umutungo amafaranga ukayabona, ushobora kuba ufite gahunda y'ubukwe ariko ukareba hirya no hino mu nguni zose ukabona harafunze. Dore rero imiryango irafunguye, Soka 21 yakuzaniye icyo bita predictions, kuraguza umutwe, ugashyiraho amakipe turi buze kukubwira haruguru, ugaterekaho umutungo kabisa, ugashyiraho amafaranga runaka, ubundi bakagukubira bakaguhereza akayabo ugataha umwenyura, ubuzima bugahinduka. Na makipe agahe turi bubahe? Uyu munsi ngira ngo ntago twabarengereza nk'amakipe atanu, burya rege iyo bibaye byinshi. Ya twihuse, ikipe ya mbere izashwanyaguza ni ikipe ya Aston Villa. Aston Villa zahura na Arsenal ndibaza. Ya izabikina na Arsenal. Arsenal muri iyi minsi yari twari twavugaga ko yasaga niyazutse ariko ibintu byasubiye rudubi ejo bundi kwa kabiri ubwo yakubitwaga n'ikipe ya Southampton Wanderers. Ngira ngo niko byagenze koko, ubwo David Luiz yakoraga amabara akabona ikarita itukura akaba ari suspended imikino itatu yose. Si David Luiz gusa, na gardie wabo umuzamu Bernard Renon nawe kandi akaba yarabonye ikarita itukura akaba ari suspended imikino itatu yose. Ngira ngo ni amahirwe ku ikipe ya Aston Villa kuba icyo rero nicyo twashingiraho tuvuga ko Aston Villa izakubita Arsenal full time, ntabwo ari half time, ni half time full time. O rero niba ushaka amafaranga, niba ushaka kwinzozi zawe ziba impamo, fata umutungo utereke kuri nde, kuri Arsenal na Aston Villa. Aston Villa gutsinda. Yeah. Ikipe ya kabiri hano ni ikipe ya Rio. Ikipe ya Rio mu Faransa iri muziyoboye kuko ni ikipe ya kabiri, izaba yagaruye abakinnyi bayo bimena, izaba ikina n'ikipe ya Strasbourg cyangwa Strasbourg, izaba ikina n'ikipe iri mu myanya yo kumanuka kuko Strasbourg iri ku mwanya wa 12 niba ntibeshye, izaba ari ikipe iri mu rugo iwawe ku kibuga cyayo hariya Vélodrome, na ikibuga cya Rio hariya, icyo nakubwira kwa Rio ni murugo hariya kugira uzayihatsindire, kugira ngo uzahavane inota ni ikibazo.
ntabwo ushobora kuhavana inota. Niyo mpamvu nkubwiye ati Rio full time igomba gutsinda. Tukiraho mu Bufaransa kandi ikipe ya Brest izakina n'ikipe ya Bordeaux ku itariki 7 azaba ari ku munsi wo ku cyumweru. Iyi kipe ya Brest na Bordeaux zishobora kunganya bitewe nuko ari ku rutonde. Ikipe ya Brest iri ku mwanya wa 14, ikipe ya Bordeaux iri ku mwanya wa 10, kandi urebye mu mikino 10 ziherutse gukina, ngira ngo ikipe ya Brest yatsinze imikino 3, Bordeaux nayo itsinda imikino 3. Brest inganya imikino 4, Bordeaux nayo inganya imikino 4. Brest iruzinga imikino 3, Bordeaux nayo iruzinga imikino 3. Aho rero amahirwe menshi izi kipe zikaba zishobora kugwa miswi TK. Kugwa miswi full time? Ya, kunganya umukino wose. Ya birashoboka nahanyu rero na amafaranga yanyu n'umutungo wanyu. Niba warufite ikibazo cy'amafaranga iyi weekend birakemuka. Kwa gatandatu kandi ikipe ya Seville, ikipe ya Sevilla yo muri Espagne izaba ihura n'ikipe ya Getafe. Sevilla ifite abakinnyi beza hagati, ifite uwo bitaho Campo, ufite umukinnyi wavuye muri Barcelona la uriya mwana Lactic wavuye muri Barcelona ya Ivan Lactic, akaba akina hagati neza asunikira b'imbere. Ubwo rero twavuga ko Sevilla iri mu bihe byayo, kuko ubu ngubu iri muri Big Four. Wari ubizi muri Espagne hari iri muri Big Four, ni ikipe ya kane. Izaba rero nayo yagaruye n'abakinnyi bayo bakomeye bose bazaba bahari, kuko abakinnyi benshi bayo babataka bari bari mu mvune, ariko bazaba bagarutse. Ubwo tukaba twiteze ko izakubita ikipe ya Getafe iri ku mwanya wa 14. Tunyarukiye muri Amerika y'Amajyaruguru mu gihugu cya Brazil, turasangayo ikipe ya Atletico Go izakina n'ikipe ya Santos. Uyu mukino nawo ukaba izi kipe uko ari ebyiri zishobora kugwa miswi. Ikipe ya Santos iri ku mwanya wa 11, ikipe ya Atletico Go iri ku mwanya wa 12. Mu mikino 11, mikino 11 ziherutse gukina zino kipe, ngira ngo zanganyije inshuro enye. Buri kipe imwe yatsinze imikino 4, zinganya inshuro 6, ziruzinga zitakaza inshuro enye. Ngira ngo ayo ni amahirwe menshi cyane yerekana ko izi kipe zishobora kunganya umukino wose full time. Ni ku cyumweru ku itariki 7, ngira ngo iyi kipe rwose wanyarukira aho ba betting hariho hose, ukaba wayigura kunganya umukino wose ukagerageza amahirwe, ubuzima bugahinduka. Ya urakoze cyane Mr. Jay. Iyo niyo makipe 5 rero twari tubafitiye. Ikipe ya Aston Villa gutsinda, ikipe ya Rio gutsinda, ikipe ya Sevi gutsinda, ikipe ya Atletico Go gutsinda, De Santos yo mu gihugu cya Brazil. Ikipe ya gatanu ni iyihe? Indi kipe ni Brest Na kunganya na FC Bordeaux yo mu gihugu cy'Ubufaransa. Iyo niyo prediction rero twari tubafitiye. Wowe niba hari icyo ushobora kongeraho, niba hari indi kipe wakongeraho ubwo ngubwo na amafaranga yawe, niba hari ikipe wakuraho na amafaranga yawe, twibutse ko abantu bagura uza urareba ukavuga ati izi kipe bavuze 5 reka nongereho iyanjye, uretse kwishobora no kuba cyangwa se biranashoboka ko burya. Ikindi kintu twavuga kuri ibi bintu bya betting, uko ugenda ufata amakipe menshi niko uba ufite amahirwe yo kuba waribwa. Ushobora kuvuga uti muri izi kipe mwavuze haruguru ngiye gufatamo ikipe 6 nterekeho umutungo, cyangwa se ngiye gufatamo 2 nterekeho umutungo, uko ugenda uzigabanya ngira ngo ni kuba wiyongerera amahirwe. Ariko burya hari rero n'abantu iyo babetinze nyinshi ikibazo amafaranga ariyongera, ariko hari abantu bakora ikosa akazajya areba amafaranga yo ku rupapuro ariko atari buze mu ntoki. Yes. Ukavuga ati nkizeho amakipe 10 ugasanga 8 arabivuze, wafata amafaranga make ya kandi. Yes. Ahoraho. Mm-hmm. Rero icyo twababwira nshuti bakunzi ba Soccer 21, hindura ubuzima ni iyi gahunda ya predictions twabazaniye ibafasha kuba mwaterekaho umutungo ku makipe y'umupira w'amaguru, mugatsindira amafaranga akayabo, mugahindura ubuzima ku buryo bworoshye. Wibuka gukora share, mwibuke kandi gukora share, mukore subscribe, mukande akazugira,
kandi na komite zanyu turazikeneye. Ibyo byose mubikore mu byubahirize kugira ngo predictions zacu uko zije zibagereho ku gihe. Murakoze.